nimunyumve iyo umuntu yinjiye ahantu batekera agasanga watetse asa nabi harababyanga kuko hari n'abarwara mu nda batarabiryo niba umuntu ashobora kurwara mu nda bitewe n'uko yabonye umunyamwanda yegereye ibyo ari buryo mutekereza ko Imana niba ifite mu nda haremba nk'aho abantu itaba yararembeshejwe n'ibiganza bikora ikintu kizagufasha umbabarire wirinde aka kantu karanagoye kuko abo kananiye cyane bafite ubushobozi ubundi bashaka ababarinda aka kantu ko bita kwirinda ni ukwibera amaso ni ukwiyicarira abandi baryamye urumva ukaryama kandi wiyicariye ko ni warinda nyine uryamye ni ukwibera amaso ni ukwirinda mbese yaramubwiye ngo wiri ariko siko mwanze kubyumva wirinde ibintu n'ibisimbuka byose biguruka ntukajyane abso ibintu n'ibyaduka ukabona ari inzaduka bidasa nk'ibyo wari warigeze kumenya bidafite n'ikimenyetso bitaraciye ku mana yaso ntukazajya wirukankana nibyo yarimo kumubwira wirinde aka kantu karakomeye kubera ko hari n'igihe usanga ibyo usabwa kwirinda bisa nk'ibikubereye inyungu ariko inama ngewe nagira abantu ni inama ivuga ngo niba wumva ushaka gukorera Imana irinde utunganye ibiganza byawe kugira ngo icyo ukoze kitazaba umwanda ku murimo w'Imana. Kiza kiradutegereje mu ijuru Kizi cyarwamo n'abatowe na Yesu Sinashimwe nitwa Tuyishime Jean Claude ndi umugabo hanyuma ntuye mu karere ka Huye mu majyepfo ndi umukristo w'itorero rya ADPR dusengera muri paruwasi ya Cyarwa itorero ryacu ni Tumba mushimiye Imana ko tugize umugisha wo kuba muri iki giterane Imana ishimwe hanyuma ndumva nafashijwe kuba mu nzu y'Imana bijya bituma abanyamibabaro bishima hanyuma nimvuga gutyo nimuze guhita muvuga ngo nuko ndi umunyamibabaro oya ntabwo mivugishwe nuko ndi umunyamibabaro nari nsanzwe nishimye ariko noneho ngeze no mu nzu y'Imana numva ndishimye Imana ishimwe bike mu bintu ntekereza nkimara kwishima ntekereza ko tuzagira ibyishimo birenze ibi mu gihe tuzaba tugeze iwacu mu ijuru mbabazwa cyane n'abantu basenga bagaterana ariko badatekereza ko ijuru rihari iyo ndimo nicaranye n'abantu bishimye banejejwe n'ibyo mu nzu y'Imana mpita mbabazwa n'abantu basenga bagaterana ariko badafite ibyiringiro byo kuzajya kuba mu ijuru bazasa nk'abahombye kabiri ariko bazaba baratwaye umunezero utari umunezero kuko ibyishimo by'abana b'Imana tuzabibona nidutaha nyihagaze aho ngaho mbifurije kuzajya mu ijuru ndavuze ngo nkigira aho mbifurije kuzajya mu ijuru kabona naho waba utabishakaga ariko ukaba waje muri riteraniro kubwo gusenga kwanye no kwinginga Imana izaguhe kuba mu ijuru kuko nibwo uzabona ibiruta ibyo wabonye ayiwe haleluya abarira niho bazahanagurwa noneho bazahanagurwa n'umuntu iyo mvuze umuntu mba numva mbyishe bazahanagurwa n'uwo batari kuzashyikira ngo abahanagure ano mwisi umuntu ahumurizwa n'umuntu wo mu cyiciro cye simubizi mbese umuntu ahumurizwa n'umuntu biragoye ko umuntu wo mu cyiciro kiri hejuru yawe yaguhumuriza ko ntawe mwahurira ariko reka mubwire ikintu gikomeye nitujya mu ijuru abantu bose bazahanagurwa amarira n'uri mu cyiciro kisumbuye kirenze
navuga ibintu byinshi reka ndashima Imana. Imana ni Imana yanjye kandi ni Imana yanyu niba mubyemera. Njye yambereye Imana mu buryo mbivuze na bitindamo kandi atari byo nashaka kuvuga cyane mu byo yagiye ikora ejo bundi yongeyeho ikindi kinejeje umutima wanjye. Nagiye kubona mbona mu rugo hadutse ikintu kuri madamu bita kanseri, mbona kizamutse gisa nk'igifite imbaraga, ariko Imana ikaba yari yarambwiye ko bizaza ariko bigashira. Biraza rero hanyuma abantu bararira, nanjye najya kurira nkibuka ko hari ukuntu Imana yari yambwiye nkongera nkakomera. Imana ishimwe. Aboneyemo akanya ko gushima Imana nyine we nawe nda na Imana ni ishimwe. Icyo nshaka kuvuga ni uko yaje isa nk'iteye ubwoba mu gihe yari hageze abantu bakajya barira, ariko musize mu bitaro ntazerereye, musize mu bitaro njyanye na korari ahantu twari tugiye kuvuga butumwa nyiherekeje korari, ndangije kuganiriza abantu amagambo y'Imana. Iki ngiki iyo nkivuze nk'amagambo y'Imana abantu bizetedi baravuga ngo Imana ntigira amagambo, ariko muzasoma igitabo cyose cya Yeremiya muzasanga bagenda bababwira ngo mwumve amagambo y'Imana. Mba nyina ngo kunga ko bataza kuza kuvuga ngo ataza kuba ariko basigarana gusa mugakuremo amagambo y'Imana biranditse. Muzasome Yeremiya yagendaga bivuga mwumve amagambo y'Imana, mwumve amagambo y'Imana. Ndangije kuganira ibyo nagombaga kuganira, umuntu umwe arankurura agiye mu mwuka tujyanayo, arambwira ngo kubera ko wasize ikibazo gikomeye mu rugo kaza kumvugira ngo nanjye nivanze muri ibyo. Ubu madamu ari muri madamu ari mu murongo mwiza mo biraza n'imirimo yatangiye kuyikora, niyo mpamvu nyine nanjye ndi hano ubona mfite byishimo. Dusome ijambo ry'Imana tuganire. Reka mpere mu gitabo cya kabiri cya Samweli igice cya karindwi, hanyuma masome mpereye ku murongo wa mbere, kuko namwe mubibona ko nshaje ari ibimenyetso biranga abasaza mu gusoma imirongo myinshi ni ukurondogora, ariko kandi none iyo usaje usarije imbere y'Imana ntago wica gahunda. Ndasoma imirongo myinshi ariko sindondogore sinije na gahunda, hanyuma tuze kugira ibihe byiza. Igitabo cya kabiri cya Samweli igice cya karindwi, ndasoma mpereye ku murongo wa mbere, kuko nshaka gusoma hanyuma abantu bakaza gusigarana ibyo nasomye, kuko kuvugaho ndibuze kuvuga mwanya mutoya. Reka mpere ku murongo wa mbere rero ngeze ku wa cumi na gatandatu, nsome nihuse kugira ngo icyo nifuje ko mwumva muze kucyumva. Ni paje ya 297 mu isezerano rya kera, umutwe w'amagambo uhanditse uravuga ngo Imana isezeranya Dawidi kuzakomeza ubwami bwe, nuko umwami aba mu rugo rwe kandi Uwiteka amuha ihumure ku babisha be bamugose bose. Bukeye umwami abwira umuhanuzi Natani ati, dore ubumba mu nzu yubakishijwe imyerezi, ariko isanduku y'Imana iba mu ihema. Natani asubiza umwami ati, genda ukore uko umutima wawe ukubwira kose, kuko Uwiteka ari kumwe nawe. Iryo joro ijambo ry'Uwiteka ribonekera Natani riti, genda ubwire umugaragu wanjye Dawidi uti, uku niko Uwiteka avuze ngo, mbese aho uzanyubakira inzu yo kubamo? Uhereye igihe nakuriye Abisirayeli muri Egiputa ntabwo nigeze kuba mu nzu kugeza ubu, ahubwo nagenderaga mu ihema nk'ubuturo. Mbese ahantu hose nakagendanye n'Abisirayeli bose, hari ubwo navuganye n'umucamanza wese wa Isirayeli uwo nategetse kuragira ubwoko bwanjye bwa Isirayeli nti, niki cyababujije kunyubakira inzu yubakishijwe imyerezi? Nuko umugaragu wanjye Dawidi
umubwire utyo uti uku ni ko Uwiteka Nyiringabo avuze ati nagukuye mu rugo rw'intama mu bwungeri bwazo ngube umutware w'ubwoko bwanjye bwa Isirayeli kandi nabanaga nawe aho wajyaga hose nkarimburira abanzi bawe imbere yawe kandi nzaguha izina rikomeye nk'amazina y'abakomeye bo mu isi kandi nzatoraniriza ubwoko bwanjye bwa Isirayeli ahantu mpabashinge bahature habe ahabo bwite batazimuka ukundi kandi abanyabyaha ntibazongera kubaburabuza nk'ubwa mbere ubwo nategekaga abacamanza gutwara ubwoko bwanjye bwa Isirayeli kandi nzaguha ihumure ku banzi bawe bose ndetse Uwiteka arakubwiye ngo azakuremamo umuryango kandi iminsi yawe nigera ugasinzirana na basogokuruza bawe nzimika umwana wawe wibyariye akuzungure kandi nzakomeza ubwami bwe nuko uwo niwe uzubakira izina ryanjye inzu kandi nzakomeza intebe y'ubwami bw'iteka ryose nzamubera se nawe azambera umwana nacumura nzamuhanisha inkoni z'abantu n'ibyago by'amoko y'abantu kandi imbabazi zanjye ntizizamwomorokaho nk'uko zomorotse kuri Sawuli nagukuye imbere inzu yawe n'ubwami bwawe bizahoraho bidakuka iminsi yose kandi intebe y'ubwami bwawe izakomera iteka ryose amen hanyuma igitabo cya mbere cy'ibyo ku ngoma igice cya 28 kugira ngo iterane na intego iri ku murongo wa 10 ariko kugira ngo nze gusoma wa 10 reka mpere ku wa kabiri nsome n'uwa gatatu hanyuma nze gusoma uwa 9 n'uwa 10 ibyo nashaka kuvuga muraza kuba mubyumvise uwa kabiri uravuze ngo umwami Dawidi aherako arahaguruka avuga ahagaze ati nimunyumve bene data kandi bantu banjye narimbisanganywe mu mutima kuzubakira isanduku y'isezerano ry'Uwiteka inzu yo kuruhukiramo ikaba n'intebe y'ibirenge by'Imana yacu kandi nari niteguye kubaka ariko Imana irambwira iti ntiwubakire izina ryanjye inzu kuko uri umugabo w'umunyantambara kandi wavushije amaraso menshi ntunyubakire inzu nubwo ubifite iyi nzu yireke ntuyubake kubera ko uri umugabo w'umunyentambara kandi ibiganza byawe ndabibonamo amaraso menshi hanyuma umurongo wa 9 n'uwa 10 ndashaka ko tuganira turaza kuganira umwanya mutoya murabyumva nawe Salomo mwana wanjye umenye Imana ya so uyu yikorera n'umutima utunganye kandi ukunze kuko Uwiteka agenzura imitima yose akamenya iby'imitima yibwira byose numushaka uzamubona ariko numureka azaguca iteka ryose nuko wirinde ngo ugire gutera mane bahumugisha yaravuze ngo nuko wirinde kuko Uwiteka ari wowe atoranije kubakira inzu ubuturo bwe shyiraho imbaraga ubikore Imana ibahe umugisha mwinshi kubw'ubuntu bwinshi busaga twemewe n'Imana ihoraho
kubw'ubuntu bwinshi busaga twawe twibesherejweho na ye muri byose tuboneramwe yo iyo twamamajubutu niyo nyungu yacu yuku iyo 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 twamamajubutu murakoze ndashaka kuvuga intego ngiye numva nshaka ko tuganira aya magambo nsomye hanyuma iyo twamamaje ubutumwa niyo nyungu yacu y'ukuri akabazo mutari buze kuza kunsubiza mugatekerezeho mwiyamamaza butumwa ryanyu Yesu yakunze kuvuga ibintu byinshi kandi avugamo ikintu gikomeye yaravuze ngo abantu ngo muzabamenyera ngo kumbuto yaba kwamamaza ubutumwa kwari ukuvuga gutya twari dufite igikombe n'insinzi ariko ubwo abantu bareba ku mbuto reka tuzaririmba aka kantu tuvuga ngo iyo twamamaje ubutumwa niyo nyungu yacu y'ukuri noneho tubwamamaze binyuze mu mbuto kuko abantu bareba imbuto bakumva ibyo tuvuga ariko bakareba ako Yesu nawe yadutambitsemo akantu gakomeye uzi ko atababwiye ngo mujye mwumva ibyo bavuga gusa yaravuze ngo mwumve ibyo bavuga niyego nibyo ngo ariko ngo muzabamenyera ubwo ni ukuvuga ikintu cyamamaza ubutumwa cyane ni ndazibatumye nubwo atari jyewe wabatera kuzera ariko ndagira ngo mumfashe muzagende uwo mwamakunda imbuto hanyuma mu kiganiro mfite cy'umwanya muto usigaye nashatse kubabwira ko amahirwe twahawe yo gukorera Imana tudakwiriye kuyapfusha ubusa amahirwe twahawe yo gukorera Imana ntabwo dukwiriye kuyapfusha ubusa kari kirekere muragifata fatamo ko amahirwe ufite yo kuba uri mu nzu y'Imana gukorera Imana adakwiriye gupfa ubusa aha niyo mpamvu nagiye ntinda ku magambo nagiye nsoma nuko hari abantu benshi bagira icyifuzo cyo gukorera Imana ntibibakundire kubera ko amahirwe yabo nyine atabemerera gukorera Imana nahoze ntekereza rero nsanga nimvuga gukorera Imana abantu benshi bari buze guhita bafata ibintu bakunze babona ari byiza mu byerekeye gukorera Imana iyo reka mbyivugeho kugira ngo bize kuza kumvikana kera nkiri muto najyaga njya ahantu numvaga buri gihe cyose ahantu ndi bugere ndi buze kubwiriza nkiri mutoya mu myaka 23 numvaga ahantu hose ngeze ndi buze kuba ndi bubwirize numvaga gukorera Imana ari ukubwiriza noneho kandi naho ntafite gahunda naho batampaye gahunda ko ndi bugeyo najyagayo nibwira ngo umwuka araza kuvuga ngo ababwire ko ari igihe uri bwigishe urumva ubu yobe nari mfite icyo gihe noneho nataha batampaye kuvuga rero nkavuga nti bari abantu ntago berekwa ubwo n'abandi mu masengesho baba batampaye umwanya wo kuvuga nkava nti bari abantu nta n'umwuka bafite kubera yuko batahishuriwe ko nkwiriye kuvuga numvaga mbese ari igihe ukwiriye kuvuga nari nshatse kuvuga ko impano yo guhagarara imbere y'abantu umuntu avuga abantu benshi bayikunda ndi kuyisengera nanjye ngo izaze nabonye abantu bayikunda nicyo gituma n'abatayifite bavuga n'ababirwanira byose kuko ituma umuntu ahagarara imbere y'abantu benshi kandi abantu bakamenyekana turashimira Imana ko yaduhitiyemo ikintu kizatuma abantu batumenya ariko njyewe ho menye itaraza kuko nyanjye ahantu nasubireho nkasanga baranyibagiwe ubwo ibitarafata cyane niyo mpamvu ndimo gusenga ariko ntarayitindaho cyane iyo ngiyo hari n'ibindi bintu bisigaye byaraje bituma abantu basigaye bahirimbana bagashyiramo n'imbaraga nyinshi kugira ngo bakorere Imana bari mu myanya ifatika ariko njye si icyo nashatse kuvuga gusa nashatse kuvuga ko umurimo wose Imana yaguhamagarira gukora haleluya ujye wicara ushime Imana kandi ayo mahirwe ntuzayapfusha ubusa kubera yuko hari abandi bantu bari ahantu bifuza gukorera Imana batabona uko baza burya duramutse dukijijwe neza tugaca ku bantu tugiye gukorera Imana abatarakizwa bakifuza kumera nkatwe nahoze mvuga rero ngo Imana niguhamagarira gukora isuku n'ahandi hose bamwe badafite iyo mpano yo kujya bumva batakandagira ayo mahirwe ntuzayapfushe ntago mubyumvise
ayo mahirwe ntuza yapfusha ubusa. Hano mu isi abantu bagenda bahembera abantu imirimo tuzi myiza, bahembera amafaranga menshi, ariko ntabwo tuzi mu ijuru niba bazahembera iyihe. Ariko ntekereza ko mu ijuru bashobora kuzafata umuntu bahahandi bakora amasuku bakavuga bati twarakubonye, kuko akora n'ibintu byo kwihangana. Ari amahirwe nubona Imana yaguhaye, ntuzayapfushe ubusa. Ntuzayapfushe ubusa, ujye ubikora uvuga ngo ndi gukorera Imana, kandi ukore ubikore. Nugera ahantu barimo bakorera Imana ukumva Imana iravuze cyangwa barashaka gukorera Imana, uzajye ubikora utarebye ku bindi bintu byabaye, utarebye ku bintu abantu bakoze, ujye ukora urimo kuvuga ngo Imana yangiriye neza, impa amahirwe yo kuyikorera. Ikintu mvuze muracyumvise. Impamvu rero njye aya mahirwe nayatsindagiye nayo nuko uyu mugabo Dawidi mu ariya dusomye mu gice cya 28 mu gitabo cya mbere cy'ibyo ku ngoma yavuganye, yatanze raporo iri mu mubabaro. Nimubisoma neza muzumvamo umubabaro. Kubera iki? Kubera ko ikintu yumvise we ubwe akwiriye gukora afite icyaha kimubujije. Nahoze nshaka kubabwira, numvaga ndi bwibwire ko mbabwira, ko mbabaza ngo mbese iriya nzu iyo Dawidi aba ari we wemererwa kuyiyubakira. Ndashaka ko mutekereza icyo kintu. Iyo batamubuza, iyo Uwiteka atamubuza kubaka agasanga yujuje ibisabwa ngo abe ari we uyiyubakira, mwiyuzura iriya nzu ikuzura Dawidi ari wuyujuje imeze nk'uko yabitekereje. Mutekereza uwo munsi Dawidi yari kuba ameze gute ayireba ari we wayubatse. Ariko aza kuza gukomwa mu nkokora n'ibyamubayeho bimubuza kuzuza icyo ashaka. Nubwo yabwiwe kizubakwa, ariko ntekereza ko afite agahinda mu mutima, yageze agahinda mu mutima k'icyo yagambiriye atari we ugikoze. Ikintu rero kibabaje ni kimwe, nuko bamubwiye ko amaboko ye, ibiganza bye byanduye bidakwiriye gukora icyo kintu. Rero ndashaka kubyinjiramo bukeya. Nahoze ntekereza ko Imana ari insirimu, mwumvise icyo kintu, Imana ni insirimu. Ariko ndavuga ngo ndaza gukoresha ikinyarwanda cyo mu giturage, mvuge ngo ahari ngira ngo kubwo kubura kwigira. Icyo kinyarwanda ni cyo mu giturage, kuko Imana ntiyabura kwigira. Ariko kubwo kubura kwigira ijya yemera n'ibiganza byanduye bigakora. Mwashakaga amagambo y'Imana, mwumvaga mwashaka atarimo uburyarya n'ibinyoma. Nari mvuze ngo kubwo kubwo kuburu abantu bashobora kugira ngo no kuburu kugira, ariko naje gutekereza nsaba ngo kubwo umutima w'imbabazi no kwihangana aharaho ishobora kwemera n'ibiganza byanduye bigakora. Ariko inama njyewe nagira abantu ni inama ivuga ngo niba wumva ushaka gukorera Imana, irinde utunganye ibiganza byawe kugira ngo icyo ukoze kitazaba umwanda ku murimo w'Imana. Mani shimwe. Reka tuvuge ko yihangana kubwo kubura kwigira cyangwa kubwo umutima wayo ntari bubasha kurondora, ariko ubundi byakayishimishije ibiganza byose bigiye gukora byera. Kubera iki? Iyo umuntu yinjiye ahantu batekera agasanga uwatetse asa nabi, ibyo kurya bivaho. Nimunyumve. Iyo umuntu yinjiye ahantu batekera agasanga watetse asa nabi, hari ababyanga, kuko hari n'abarwara mu nda batarabiryo. Niba umuntu ashobora kurwara mu nda bitewe n'uko yabonye umunyamwanda yegereye ibyo ari buryo, mutekereza ko Imana niba ifite mu nda haremba nk'aho abantu itaba yararembeshejwe n'ibiganza bikora. Mutekereza ko niba Imana yaraturemye mu ishusho yayo, dufite ibyo tuyivanaho, dufite ibyo tuyikomoraho, nujya ubona ufite ibyo unena
ujye umenya ko nayo yashobora kubi ariko nabyoroheje ndavuga ngo Imana ishobora kuba yarabuze uko mberetse kuganiriza abantu mbabwira ibintu by'abasaza nk'ayi umuntu ashaje arondogora avuga ibintu bidafashe naravuga ngo Imana igize Imana ikabona umuntu si cyo Kinyarwanda se bajya bavuga ngo yagize Imana iramutse igize Imana ikabona umuntu wemera kujya gukora ibintu ariko yabanje kubitekerezaho amaboko yatanduye yajya kujya gukora icyo kwitanga akajya kuyitanga amaboko yatanduye hazazamuka inyubako isa nk'uko Imana ishaka tomezegre abantu bakicaramo Imana ikajya ngo nibyo ariko niyihangane nyine nayo si igitubwira ngo nitwihangane se nanjye ndabibwiye ngo niyihangane nta kundi hanyuma rero aho nasomye harimo amasezerano aryoshye nari nzi ko murimo mubyumva mugahita mwumva ko bireba abo bantu navuganaga nabo Dawidi ngamaze kwicara atuje agiye mu nzu ngo yubakishijwe imyerezi hirya gatoya mu gice cya gatandatu nasomye nsanga yari amaze gucyura isanduku y'isezerano ariko ayinjije mu ihema ayishyira mu ihema yayizanye inshuro ebyiri yayizanye yayivanye ahantu ayizanye ikora akantu kubera ngo bari bayijyanye mu buryo batategetswe kandi narebye nsanga nibwo buryo bw'iterambere bwari bubonetse ubundi kera bagombaga kuyiheka abatambyi bakayiremereza bakayijyana uwo munsi rero ngo bashake inka n'igari rishya si iterambere uziko navumbuye ko bari bakoze akantu k'iterambere kandi kari akantu kari agashya hari igihe abantu nyine mu bintu by'imana bagira akantu k'agashya ngo k'itera ariko kanyuranye n'iby'imana yashakaga Imana irabihorera irafata utuntu tw'udushya muri mu bugenda mwizanisha si two nashakaga yaba mwari munyumvise mbese hari ukuntu abantu bavuga batari ko turabona nabona navumbuye ko bari babonye ngo udushya baravuga ati dushake inka dushake igari mbese ni udushya tuyemeze Imana tuyemeze Imana rero ntabwo ikunda ibintu byo kuyemeza ahubwo ikunda abantu bashyira mu bikorwa ibyo yavuze ndikumva ndimo mbaganiriza ngiye ni kubyumva mfite ingorane z'uko mutari bubyumve nk'uko ndimo kubyumva ariko nimwumve utuntu two gushaka kwemeza Imana tw'udushya ariko turimo guhinyura ibintu Imana yavuze ntabwo Imana itwemera hariya rero ngo bari bayemeje bashaka inka bashaka ngo n'amagari n'igari rishya ngo bashyiraho noneho ngo bagenda nyine inyuma barimo bavuga bati ubu noneho rero nubwo bitameze nk'uko Imana yabivuze ariko twabigize bizima ngo bagende inyuma ngo bagende mbese ngo bayemeje mbega barimo bavuga bati ibi bintu si iby'Imana yavuze ariko natwe twabitekereje ni sawa ngo bageze ku mbuga y'umuntu ngo inkigira ikitsikiye ngo uza wari umenyereye ngo kugenda avuga ngo aherekeze ibintu bisa bishakiye bitarimo Imana ngo ajya kuyiramira ngo agiye kuyiramira ako kanya ngo burakari bw'Uwiteka buravuga ngo niba mwandetse mukareka gukora ibyo mwagombaga gukora uracaka nk'iki biyinanira kwihangana nicyo nari ngiye kuvuga kwihanganira igisa gutyo biranga ngo imutsindaho ko Dawidi ahantu yari ari inyuma abonye wuze nk'uko napfuye aravuga ta ibi bintu ni ukubyigaho tukazabanza kubikosora nimuyikatishiriza ahandi nyijyanye mu ubu buryo napfa ngo bayikatishiriza ku mugabo utari wajyanye nabo bayishyize Imana iravuga ati ubundi se we hari icyo dupfa ntacyo mpfa nawe mu itangira ryabyo ntacyo wari ubiziho reka nkwereke ko y'abantu bamfashe nkanjye mbagirira neza ngo kwa bidodomu habagirira neza abantu ngo barazamuka baramubwira ati handi wayijyanye bimeze neza ngahita amanuka aravuga ati reka njye kuyizana noneho arabanza arasoma rero aravuga ati ubundi genda ite atabatambye nibo bayiremereza aha
atubundi byavuze ko bizajya bimira gutate vote uzajya uyishyiramo imbere ujye imbere byine abatambye bace mu nzira zabyo binyure mu nzira nk'uko Imana yavuze nibwo uzabasha kuyizana aravuga ati muyinzanire kanza yikubitamo abatambye mugira muyiremereze tuzamuke tujye kuyizana ngashaka abantu uduhumbi dutatu arabashyiraho ngaho aravuga ati tugiye kuyizana icyo ndi bukore mu gitere intambwe mu buryo bwiza ndahita ntangira gutamba ibitambo imana yacu haleluya ibone ko twabizirekanye gukira imana ngo intambwe bazitaye sheshatu aravuga ati nimwe muhagaze aba akubitiye igitambo imana iravuga ati kare kose mwari mwaragiye nabaga he yo haleluya imana iracyakunze icyubahiro cyayo reka mbivuge agasuzugura karayisuzugura bambaye inyama n'amaraso ntabwo izabyihanganira kandi imana izagarura ibitambo mu mwanya w'ibitambo n'umurongo mu mwanya w'umurongo naho iyi imana ishobora byose iyi bivuga niyo kwizerwa nubwo mutabona inzira nuko harimo kandi kantu nabonye muri kino gice cya gatandatu nabonyemo ibintu bibiri Dawidi yagiraga ubwoba kandi akagera kwicisha bugufi ubwoba bwamuteye kuyisunikira ahantu hanyuma ngo uwo munsi rero bayicyura yagiye imbere avuga ati ubwo itanyikiye hariya sindi bushime ko hari undi bwice ngo akajya yitakuma ngo yice ikibunga kibeyura yari yavuze ati nemera nigira insuzugurwa ariko nyereke ko nzi ko njyanye yanga kwiremereza imbere yawe aravuga ati ndagenda nshya kibungo nyine mbyemba none ngo akaba yari afite umugore utaje mu ibyo birori ariko ngo uzi kureba ahagarara ngo mu idirishya ngo abona ukuntu arimo yigira atya ije none ngo hari akantu kabaye ngo yibeye uyu myitero kugira ngo umugore ayibone arangije gutamba ibitambo no kugaburira abantu bose bari aho ngaraza aramubwira atari asanze umugore ngo ati ariko noneho ibintu wakoze bari bibagiye kuri uwo mwama ati wari wabaye nk'umuntu utagira isoni w'umupfasoni wibeye uri imbere y'abantu bantu bakugaye arangije aramubwira ati biramase po ati biriya bintu byose ngiye mbikora nari ndimo mbikorera imbere y'imana yafashe so n'abahungu be ndababwira ati nimwigireyo iranzamura imvanya honzi ibyo byuma wibwira ngo bangaye ngo ntibazongera kunyumva nge nzarushaho kwigira insuzugurwa imbere y'iyi mana yashyize ahangaha ndabizi neza ko izategeka imitima y'abo bantu kunyumva cyubahiro cyavuye ku mana ntibakirwanirira imana iragiherekeza igategeka abazajya bakuba kandi ntibirindira ko abantu bose bakubaha iyo cyavuye ku mana habamo n'abuterwa n'abadayimoni bakagusuzugura batari bakwiye kugusuzugura tukabatsindisha ko tuzi ko imana yacu itwemerera ko niyo badusuzugura tuba turi kumwe nayo ngo yicaye rero aguwe neza ahita atekereza aravuga ati dore ahantu njye mbewe mu nzu y'imyerezi ariko imana yanjye iracyari mu ihema aravuze ati umutima wanjye ndumva hari ikintu nibwiye hahaguruka umuhanuzi utabajije wabanaga nawe wari uzi ko ibintu atekereza byose imana ibibizi aba aramubwira ati uko umutima wawe ukubwira uhita ubikora uwiteka muri kumwe abahanuzi bameze batyo bari bameze nka Natani ahita akubwirira ibintu icyarimwe imana itaravuga ashingiye ku marangamutima Dawidi nawe yahuye nabo akiryamye rero Dawidi arimo avuga ati ubwo umuhanuzi abinyemereye ibintu ni sava ndatangira kubaka imana ihita isanga Natani namubwira ati ibintu wavuze si byo uriya mugabo afite ishyaka ryiza ryo kunyubakira ariko afite utundi tuntu icyo akoza kuko atekereje ikintu ntari narigize mbwira abantu kikava mu mutima we tafashijwe kumugirira neza nzamugirira neza ariko ntibisobanuye ko ikibazo afite cyamutera kubikora igitekerezo nicyo ariko si we wabikora
reka mbabwire hari igihe umuntu ashobora kugira ibitekerezo byiza ariko ubwandu yanduye butamwemerera gushyira mu bikorwa iki kintu ni mushaka mucyumve hari abantu bashobora kugira ibitekerezo byiza ariko bafite ubwandu butabemerera gushyira mu bikorwa kandi Imana nabyo ibyemera ko bagira ibyo bitekerezo byiza ariko gushyira mu bikorwa bakaba atari bizaba kuko Imana nababwiye ngo ni insirimu ikunda ibintu byera ngimushobora rero mubwira ngo genda umumbwirire umwibutsa aho namukuye naho twanyuranye umubwire ngo ni nge wabanaga nawe Mana ishimwe ni nge wari kumwe nawe kandi no mu minsi yakubanjirije abona abanye nabo sinigize mbishyuza kunyubakira inzu ariko icyo kintu utekereje kinkoze ndafashijwe kinkoze ku mutima bitumye rero hari ibyo ntekereza inzu we ntabwo uzayubaka ariko reka nkubwire ibyo nzagukorera kuko watekereje kubikora inzu sinyemera kuzayubaka ariko kuko watekereje neza izina bikomeye nkandi mazina yose yabo mwisi uraritsindiye ikintu gikomeye mucyumve buri kantu ndajya nkavuga hanyuma mwumveho na kandi kuba atsindiye izina rikomeye nkandi mazina yose yo mwisi ntibimuhesha kubaka afite izina ariko ntibimuhaye kubaka kuko ntabwo bikuyeho kwandura ko mu biganza izina raribonye ariko nago bimuhaye ndetse Imana ikindi koze iramubwiye ngo ntabwo bizaba kuri wowe gusa ahubwo ubwoko bwose bwa Isirayeli ubuhaye kushakirwa ikibanza nzagenda mbatera cyahantu hanyuma igerekaho ijambo rikomeye iravuze ngo mpabashinge ni ibintu bibiri hari ugutereka ibintu biteretse bihenuye birakunda ariko hari ugushinga bisaba kutagihenura ngo kizahave haleluya Imana hari ibyitereka hari n'ibyo shinga hari ibintu Imana itereka hari n'ibyo shinga irangije iramubwira ngo kandi uburyo mbashinzemo ntabwo abanyabyaha bazongera kubaburabuza kuburabuza ni ukutagira amahoro ahugeze hose mbese wajya uhindukira ugasanga iburyo barahari bakajya no mu isafuriya hari igihe abanyabyaha bajya no mu isafuriya bakajya no mu myenda bayo no mu rugo bakajya no mu rusengero mbese aho wicaye hose ugasanga abanyabyaha barahaje noneho ngo bakakuburabuza yaramubwiye ngo kubera icyo ntabwo abanyabyaha bazongera kubabura dushimiye Imana ko mutigize muburabuzwa n'abanyabyaha niyo mpamvu mutumvise icyo ariko yaramubwiye ngo nacyo ndakizi ko kivuna ariko ndakubwiye ngo ntabwo abanyabyaha bazongera kubabura ubuyo muza kuba mwari muzi ko manura ubu mwamuvuze ngo mo ndahanura none mwese muzi yuko ntajya manura ubusa nabambyigiye hanyuma aramubwira ati kandi shizeho ihumure kubanze ba ariko uzi kugira ngo Imana iguhe ihumure abanze bagihari ya haleluya iravuze ati kandi hari ihumure nshizeho abanze bazaba bahari ariko shizeho ihumure naramubwira ati kandi ndashaka kukubwira n'ikindi nzakuremamo umuryango ayiwe nzakuremamo umuryango iramanuka iramubwira ati igihe cyawe cyo gusinzira ni ugupfa ntabwo bazagutema ntibazakuroga ntibazagutegera ku gipangu uhumure uzasinzira neza usinzirane na basogokuruza bawe neza numara gusinzira bamwe bazagira ngo ibyawe birarangiye abandi bazagira ngo birashize abandi bazagira ngo uribagiranye ubwo nibwo nzaza
fata umwana wawe. Yo, haleluya! Fate umwana wawe wibyari, muzamure mushyire ku ngoma agusimbure. Namara kugusimbura, nzakomeza ubwami bwe. Muhe ihumure. Nzamufata nk'umwana wanjye mbese. Birashoboka ko umwana acumura. Nacumura nzirinda kumukubita kuko mukubise namukubita nabi. Nzajya muhanisha amaboko y'abantu. Murabyumva? Imana ikubise yakubita nabi ntiwagaruka. Ariko kuko azajya aba yacumuye nzajya muhanisha amaboko. Ayo maboko nayamugarura. Agaruke ku Mana. Hii ni amaboko y'abantu. Hanyuma ni ibintu byinshi yavuze kandi iminota yagiye. Imubwira ikindi kintu nakunze. Iramubwira ngo imbabazi zanjye ntabwo zizakomorokaho nk'uko zomorotse kuri Sawuli. Mbese zizajya zihora zigutwikiriye, zizajya ziba hafi yawe, muzajya mugumana nazo, imbabazi zanjye zizakugumaho iminsi yose. Ayo magambo yose arayumva, arayumva, arayabika hepfo asenga isengesho rikomeye aravuga ngo byari bihagije ibyo wankoreye. None urimutse ugeze no mu urakomeje. Ariko natangajwe nuko ibyo bintu byose bitatunganije ibiganza byiwe. Iminsi yo kugenda igeze, ateranya iteraniro ry'abantu bose, ababwira iby'umubabaro biri mu mutima. Nimusoma kiriya gice muzasanga ari umubabaro. Aravuze ngo nari mbifite mu mutima wanjye. Mwabyumvise? Atangiye kuvuga ibintu yarabitse mu mutima. Nari naragambiriye kuzayubaka. Iyi Imana iza kunyemerera, ubiba yararangiye. Ntabwo mukumvise se? Iba yararangiye kera. Iyi Imana inyemerera, iba yararangiye kera. Ariko byadindijwe nanjye. None ndagira ngo mwumve, iyi Imana ikwiriye kuba iri icyo nazize ndagira ngo kitazabazaho. Yaba twari tugize amahirwe abasaza bagasiga bahanuye abana, buri muntu wese akajya abwira uw'umusimbuye icyo azize. Reka mvuge ingoma. Yaba ingoma yasigiraga indi ikayibwira ibyo yishe igomba gukosora, kava ati Imana tuzize ko tutatunganije ubitunganije byaba gutya. Icyo gihe urwo ruhererekane rw'iby'Imana ishaka byazagenda neza. We rero yashatse ko abasigaye bazagendera kuri experience y'ibyo yabonye. Aravuga ati sinabasiga ntababwiye icyo nzize. Iyi Mana mujye muyubaha, nibwo muzashobora kugera kure mukaba mu gihugu mukagitegeka. Mujye mwumvira amategeko n'amateka yayo. Muramenye mutazagera ku rwego rwo kumva karimwe, ahubwo muzahore mutinya Imana kandi muyubahe, nibwo muzaba. Hanyuma arabisobanura, aramubwira atumva rero mwana wanjye umenye Imana yaso. Ntuziruke cyane, ntugahubuke ngo ujyane n'ibigezweho, ahubwo ujye ugenda uko Imana iso yageragezaga kugenda. Uyimenye, uyubahe, uyumvire. Nugira umwete wo kuyumvira nshingiye ku kuntu yambwiye, uzategeka, uzakora ibintu byose nk'uko Imana ibishaka. Hanyuma ndi mu gusoza namubwira ngo ikintu kizagufasha, umbabarire wirinde. Aka kantu karanagoye kuko abo kananiye cyane bafite ubushobozi, ubundi bashaka babarinda.
aka kantu ko bita kwirinda n'ukwibera amaso n'ukwiyicarira abandi baryamye urumva ukaryama kandi wiyicariye ko ni warinda nyine uryamye n'ukwibera amaso n'ukwirinda mbese yaramubwiye ngo wiri ariko siko mwanze kubyumva wirinde ibintu n'ibisimbuka byose biguruka ntukajyane abso ibintu n'ibyaduka ukabona ari inzaduka bidasa nk'ibyo wari warigeze kumenya bidafite n'ikimenyetso bitaraciye ku mana yaso ntukazajya wirukankana nibyo yarimo kumubwira wirinde aka kantu karakomeye kubera ko hari n'igihe usanga ibyo usabwa kwirinda bisa nk'ibikubereye inyungu ariko kuko Uwiteka ari wowe yatoranije reka mbabwire Yesu nashimwe yaramubwiye ngo kuko Uwiteka ari wowe yatoranirije kubakira inzu ubuturo bwera kuko Uwiteka ari wowe yatoranirije kubakira inzu ubuturo bwera mu bantu bose bari baraho Uwiteka yari yaratoranije Salomo kubakira inzu ubuturo bwera ariko iyo nzu yari ihari mu gushaka kw'Imana iyo nzu yagombaga kubakwa ntabwo numva mutaribuza kunyumva nkuko niba kukibabwira icyo kintu iyo nzu ubundi ntabwo ikibanza cyari kije ubwo icyo kibanza cyari kiha gihari no mu ijuru iyo nzu yari bizwi ko izubaka ariko ikintu cyari kibaye ni ukumenya uwatoranirijwe kubaka iyo nzu kadufata urugero kugira ngo mwumve icyo ndimo kuvuga nk'ahano niba murimo mwubaka cyangwa muzubaka iki kibanza ntabwo uwabitekereje ari we wenyine uhaje cyarahahoze ndashaka kuvuga ngo n'inyubako izaba iri hano mu ijuru bari bazi ko izahaza ariko ikintu kiba kibaye ni uwutoranirijwe kuyubaka akwiriye rero kwirindira ko Imana ari witoranirije gushyira mu bikorwa icyo kintu yageze kubaka akavuga ngo nibura izahagarare njye ubwanjye nafite umugayo izaba ari iy'Imana isa nk'igishushanyo cyavuye mu ijuru ukagishyira mu bikorwa ibintu Imana ishaka ikintu kitwica mu buzima tugira kwizera guke twagira kwizera guke bigatuma dusakuma umwanda ariko ndagira ngo mvuge ukuri kuzuye inyubako yose y'Imana mu ijuru ibihari kandi bizuzura nk'uko Imana yayitegetse ishyizweho amaboko y'abantu Imana yateguye ko bazayashyiraho bashobora kuba baraha cyangwa bari iburayi kuko imitima y'abantu bose iri imbere y'Imana ngo isohoreshe umwete n'umurava icyo yagambiriye gukora twebwe turimo twumvira ijambo rero icyo bivuze ni iki biravuze ngo ukwiriye kumenya ko Imana yagutoranirije gukora ibyo ukirinda ndabashimiye Imana ibahe umugisha ntinze kubera kurondogora ntabwo nzongera gukabya amahirwe ufite yaba ari kumva ijambo ry'Imana kumva iby'umurimo w'Imana no gukorera Imana mu cyiciro cyose urimo ndagira ngo nkubwire ngo ntuyapfushe ubusa eze ibiganza byawe kugira ngo icyo ukoze cyaba gito cyangwa kinini iyo nzu uwo murimo w'Imana urimo gukora uzasange udafite utararambitseho ibiganza biriho mwava amaraso se mwavuze amaraso wageze ngo abantu bose bavuze amaraso n'ibindi barabikora mwirinde umwanda ku nzu y'Imana mwirinde umwanda ku murimo w'Imana mwirinde umwanda aho mukorera hanyuma kubera yuko tutareka gukorera Imana kandi turi imbere yayo ndashaka kubabwira ikintu cyadufasha umwanda ushobora kuba waraje mu gihe cya Dawidi navuze ngo ibyo yose yavuze ntibyawukuyeho ariko hari amaraso ya Yesu haleluya atunganya umuntu ibyo yakozwe ejo bikibagirana agatangira nk'ubaye umwana mushya
ibiganza byanyu muze kubiza kubyerekereza ku mana gutya mwibwire ufite ibyanduye avuge ngo byari byaranduye ariko nifuje kamaraso ya Yesu simbaganirije ndashoje.